Ndabashimira ko munteza amatwi. Murera ngo yabaye itetero. Nyuma yuko abadefanseri bayo bari basanzwemo babonye ko bari gusinyisha urubyiruka. Bavuze ngo APR itazadutsinda umuba w'ibitego. Reka tuzinga ibirago twigendeye. Batangiye kugenda bahereye ku mukuru. Ngo Mana cyangwa se Yezu yarababwiye ngo utarasambanye cyangwa utarakoze icyaha namutera amabuye. Batangira kugenda bahereye ku mukuru. Muri Rayon Sport nabo ngo bamaze kubona ko APR yasinyishije umukinnyi utsinda ibitego bitanu mu mukino. Baravuga ngo reka tugende duhere ku mukuru bahera kuri Yusudiyanye. Yusudiyanye ngo yazinze ibirago yisubirira iwabo muri Senegal. Icyari cyamuzanye kwari ugutwara ibikombe muri Rayon Sport. None byaramunaniye. Abareyo bati Yusudiyanye adutabye mu nama kandi ari wari kapiteni wacu. Nyuma yuko abonye ko nta mafaranga azongera kuva muri Skol ajya muri Rayon Sport. Ibintu ngo byasubiye wandabaga abaca amafaranga y'umurengera barayabura. Bayabuze abaririmbira iyi ndirimbo nabo bagenda bayisubiramo. Yusudiyanye yabwiyereye ati ese Rayon Sport nzongera amasezerano bigenze bite? Reyo iramusubiza ati Yusudiyanye itonde dore igihe kiracyari gito. Yusudiyanye we ibyareyo we yabisuzuguye. Jugujugu ni Kigali afata rutema ikirere yerekeza iwabo mu mahanga. Kubw'amahirwe we Rayon Sport yaresinyishije abandi badefanseri bo gusimbura abazaba bagiye. Mbega Yusudiyanye w'umuhemo, mbega Meri Bayisenga w'umuhemu we, mbega Kimanga w'umuhemu, mbega Yusudiyanye w'umuhemu we. Rayon Sport ngo abadefanseri bayo bayisizeho bayishizeho ngako ngo bazanye ngo batana ari imifungo bazanye imifungo bamaze kuzana imifungo noneho Skol nayo irababyaruka. Ubu gahunda rero ngo bari kugenda bamwita Yago TV Show, umubyeyi wa showbiz nyarwanda ariko wimwa agaciro akimwa n'amatwi n'abantu. Ubu ngo akaribwo batangiye kumwumva ameze nk'umuhanuzi. Ubu bose umva The Ben ajya nkuri kubitashira umara kuyitangaza yuhu cyangwa umeze nka babandi urumva ngo bafana ngo ikipe yatsinze. Ni ukuvuga ngo njewe ndaba ndi kubafana bose. The Ben najyaga kuma abantu urakuramo umupira ndakura umupira Melody najyaga kuma abantu. Yes, nongeye kubaha ikaze nkuko nagiye mbisezeranye. Aracyari Ben Promoter tugenda twegera abastari bagiye batandukanye. Uyu munsi nigiriye i Kigali i Nyarugenge kujya kureba uwaciye imakano mu Rwanda. Bimeze ute Danizo? Ariko ndashaka kubaza Ben Promoter wowe uryoshye he? Waririmbye iyihe? Waririmbye ugasanga umuntu ngo ni Ben Promoter, ngo ni Edizo Promoter, ngo ni Wabo Promoter, ngo ni Kano Promoter. Wowe uri promoter waririmbye yihe? Sizo naririmbye nibazize. Ufite followers 200 ngo ni promoter. Wowe ahubwo njye ahubwo Danizo Promoter on the mic. I'm promoting Ben Madaniza. Nanjye kuvuga nuza ariko nago njya ntukana. Nanjye kuvuga mada cyagitutse bongera yo bamaze kuvuga mada. Nago njya None Danizo bimeze bite? Ibintu ni wanene ni wanene. Wajyangura umuhanzi. Oya mfite igipara niyo mpamvu igipara cyange kirero kirasa nabi. Aka karinete se. Niyo mpamvu marashatse gukubita. Kuki wegetseho? Namaso y'abasaza amaso y'abasaza. Danizo bimeze ute se? Alhamdulillah rabbil alamin. Imitima y'abanyarwanda ariko Abanyarwanda bagomba kunkunda kuko ndakunditse. Urakunditse? Ibyo nkora birakunditse nta nuko ari nje bakunda by the way. Abo vuga ngo abanyarwanda bakunda ibyo nkora. Nje nta n'umuntu nshaka ngo nkunde. Sinshaka ngo nkunde kunda ibyo nkora kuko nje nkunze ntago nabishyira mu isafuri. Ariko nukunda ibyo nkora ibyo ndabishyira mu isafuri. Danizo abantu benshi bamaje kukumenya ku bintu bigiye bitandukanye ku ma comedy ku ma menya nibi wana ni nk'akaye kantu wakoze ukumva abantu baragakunze ukumva nawe ubwaka bate yo nicaye mu nzaka kantu ngakumva ndaseka nakaye. Nta kintu nakoze ngo abantu ntibagikunde. Shaka gusumba ishati kandi shabi bari shanda byanga buriya. Bona gasengere kasumbye ishati. Urabyanga? Muri primaire twaravuga ngo ni urupapuro rwasumbye bahasha. Cyangwa se isuru jipe yasumbye ingutiya. Utuntu twose nakoze baradukunze cyane ariko byanga byakunda mu bintu wakoze ngo ni cye kintu ukoraho bakagikunda cyane. Iyo nkoze ku makipe cyane iyo nkoze kuri Murera cyangwa kuri APR barabikunda cyane. Wana ndagira ngo ukore akantu kuri APR na Rayon Sport. Haryo bwakantu nakora kuri APR nakahera keza. Ndabashimira ko munteza amatwi.
bitari kuza neza. Ntabwo umusanywe icyayi. Ijwi ntabwo riri kuza neza kubera izuba. Izuba uzi ko rituma umuntu atavuga neza. Izuba se niryo ribitera. Riba ryanize. Riba ryakuneze. Atero rashaka kwakutira akantu gashyashya. Karagiye. Karagiye. Ndabashimira ko munteze amatwi. Murera ngo yabaye itetero. Nyuma yuko abadefanseri bayo bari basanzwemo babonye ko bari gusinyisha urubyiruka. Bavuze ngo APR itazadutsinda umuba w'ibitego. Reka tuzinga ibirago twigendeye. Batangiye kugenda bahereye ku mukuru. Ngo Mana cyangwa se Yezu yarababwiye ngo utarasambanye cyangwa utarakoze icyaha namutera amabuye. Batangira kugenda bahereye ku mukuru. Muri Rayon Sport nabo ngo bamaze kubona ko APR yasinyishije umukinnyi utsinda ibitego 5 mu mukino. Baravuga ngo reka tugende duhere ku mukuru bahera kuri Yusudiyanye. Yusudiyanye ngo yazinze ibirago yisubirira iwabo muri Senegal. Icyari cyamuzanye kwari ugutwara ibikombe muri Rayon Sport. None byaramunaniye. Abareyo bati Yusudiyanye adutabye mu nama kandi ari wa kapiteni wacu. Nyuma yuko amenye ko nta mafaranga azongera kuva muri Skol ajya muri Rayon Sport. Ibintu ngo byasubiye wandabaga abaca amafaranga y'umurengera barayabura bayabuze abaririmbira iyi ndirimbo nabo bagenda bayisubiramo. Yusudiyanye yabwiye ati ese Rayon Sport nzongera amasezerano bigenze bite? Reyo iramusubiza ati Yusudiyanye itonde dore igihe kiracyari gito. Yusudiyanye we ibyareyo we yabisuzuguye. Jugujugu ni Kigali afata rutema ikirere yerekeza iwabo mu mahanga. Kubw'amahirwe we Rayon Sport yaresinyishije abandi badefanseri bo gusimbura abazaba bagiye. Mbega Yusudiyanye w'umuhemo, mbega Nari Bayisenga w'umuhemu we, mbega Kimanga w'umuhemu, mbega Yusudiyanye w'umuhemu we. Rayon Sport ngo abadefanseri bayo bayisizeho. Bayishizeho. Ngako ngo bazanye ngo batana ari imifungo. Bazanye imifungo bamaze kuzana imifungo noneho Skol nayo irababyaruka. Ubu gahunda rero ngo bari kugenda umwe bahereye ku mukuru. Ingabo ngo ziri kugenda bahereye ku bagenera. Ngako ngo no muri APR ngo bagiye. APR yo yarahambirije. Aba Diaspora ari Yusuwane zinga ibirago wigendere. Mama Dusi zinga ibirago wigendere. Ramine Ba zinga ibirago wigendere. Bazinze ibirago baragiye kabisa. Adanizo inganzo yawe yikora he cyangwa inganzo iyi ni impano. Ni impano byatangiye gute kugira ngo wumve ko nuvango ntiwambwira ngo byatangiye bite? Kanyoye niwe wamubajije ngo byaje gute? Aravuga ngo byaje gute se n'indwara ni makinya nikorera. Nta kuntu byaje ahubwo nisanze nge nkora ibi bintu kandi mbikora neza abantu bakabikunda. Bwa mbere ubikora byari hehe nyine kubyo wumvaga ko iyo mpano ugomba kubikora? Bwa mbere mbikora nabikoze ntazi ko bibamo amafaranga. Kandi bwa mbere mbikora nabikoze nzi ko bitazagera kure. Nari nzi ko n'abantu batazabimenya. Ariko ufite byanga byako ufite ahantu wabitangiriye? Ahantu nabitangire ni Musanze muri IPRC Musanze. Mbitangira nzi ko bitazavamo ikintu cyadanje. None ubu ngubu nibyo bintunze bishobora no kuzatunga umuryango wanjye. Wawe. Ariko mu byanga byakuna mu rugendo nubwo ushobora kuba byarakunze hari ikintu kiba gikeneye. Nuvango showbiz ntabwo ari urugendo. Urugendo no kuva Musanze uzi Kigali ubwo nibwo rugendo. Ahubwo showbiz uvuga ngo ni step by step. System yawe yagenze ute? Ese hari abantu bashyizemo ukuboko kwa mu abantu bashyizemo ukuboko ni benshi ariko haba hari ab'ingenzi kurusha abandi. Uw'ingenzi wa mbere bamwita Yago TV Show, umubyeyi wa showbiz nyarwanda ariko wimwa agaciro akimwa n'amatwi n'abantu. Ubu ngo akaribwo batangiye kumwumva ameze nk'umuhanuzi. Inama babita unsung hero in English. Aragufasha intwari itararirimbwe cyangwa se underrated. Yago is the most underrated journalist, promoter, content creator in Rwanda, of East Africa, all over the world, South, West, North, East. Yago big man. Ya aravuga ngo yarem komi Yago the bad boy shatakura believer champion mata conqueror fairy the teacher preacher conductor vibrator Mr. what? Yago Pondat. No. Mr. what? Mr. Yago Pondat. Ntabwo ava Mr. Dreams. Mr. Dreams. The top shatter. The conductor. Vibrator.
I love the life I live and I live the life I love. Yes. The top shatter number one. Denzel official number one. Ben. Iyo intro ya Yago. Niyo ya mbere mu ma intro y'abanyamakuru hagakurikiraho intro ya super manager. Super manager. Super manager bana nawe ndamwemera. Ni umwe mu bantu twahuye arandemera kabisa. Ankubita ibitekerezo bibiri aranandemera. Arakuremera wumva nyine. Hari abanyamakuru benshi rero bagiye badufata ibiganza ba Irene ba super manager ba Rakinze Imana Epandungutse Kwizigira Rugajurigani Axeli Fuadi Gicumbi Batijara Kabendera banita Pendo ba Rusine n'abantu benshi bose bagenda bagushyira n'abandi ntavuze banyakso bande much respect, maximum respect to the all promoters that pushed me. Uri pushing urakora avuga tereka nkora. Bwambere ubikora biza mu mafaranga. Bwambere bibikuzana amafaranga. Ubwo hari umva gumeze ute. Bwambere mbona amafaranga turutse muri showbiz ni umubebi witwa Bella uba muri Norvege wanyohereje oya muri Australia wanyohereje amadolari 70 ibihumbi 100. Afati mu mateka nyina avuga ati ampaye amafaranga amadolari 70 atananze. Nago yarakoze. Niba mu kiganiro kwa Yago yaramamaga ati mpa nimero yawe. Ndayimuha. $70. Yes, ubu uratangiye ukoze urugendo rwawe ariko watangiye utangira ku bintu by'amakomedi. N'ubu ngubu kandi nkora comedy none se ubu ngubu nkora museke we yamenya nibi ni comedy nye. Comedy? Kandi bakubura mu banyamakuru ngo ntabwo ndi umunyamakuru. Mugabo nga comedy. Sindi umutangaza makuru. Jewe ndi umuntu usetsa, umuntu asetsa n'umuntu avuga ikintu. Yes. Ukurikije urugendo rwawe wagiye ukora cyangwa system wagiye wubakamo ibintu bijyanye nko wabivuze bigaragare ko uri ahantu hameze neza abantu benshi badakunda nyine kujagara mu bintu byinshi cyane udakunda gushwana n'abantu bagiye batandukanye akenshi na kenshi bavuga kuri n'umuhanga cyane mu bintu byawe ukora kandi ufite impano koko binagaragarira buri munyarwanda wese wavuga iki kuri mushuti wawe bakunze kumwita Dr. Sam bavuga ko mu rugendo rwe cyangwa muri system nawe yashatse kubaka yaje nk'inkingi ye nawe ukaba wamusapotinga ariko muri system cyangwa muri showbiz yacu tukajya tubona ari kugenda asubira inyuma biterwa n'iki ubundi nta muntu usubira imbere nta n'usubira inyuma ahubwo muri showbiz cyagemwe mutari kubona umuntu nibwo bari kwinjiza amafaranga menshi wari ubizi bisubiremo cyagiye muri showbiz wowe utari murabona umuntu nibwo bari gukora amafaranga menshi ahubwo cyagiye ukibona umuntu ngo ari trend uwo muntu ari kurwana n'ubuzima ngo ariko azabona udufaranga ariko ntabwo aba afite amafaranga hanyuma ubwo nyine none se akenshi na kenshi bavuga ngo Nsabi muri showbiz nyine ngari kugenda yihenura ku basitari bagiye batandukanye kandi nawe mbanze mvuga urugendo uzikurikirana nk'umuntu uzi mwakuranye w'imusanze inshuti yawe magara inshuti gusa ushaka kugira inama ukaba yabugira inama ikakumva ese wowe urabibona ute uko bizagenda mbere na mbere nago Nsabi twakuranye Nsabi namumenye akuze ari mu myaka y'ubukure ariko bavuga ko ari wamuzamuye sinjye ntago ninjye wazamuye Nsabi ahubwo Nsabi ninjye twakuranye bwa mbere projet yakozemo bwa mbere nyumuntu ufite akazina karutaki ninjyewe bivuze ko ari wonyine weretse abanyarwanda ko afite iyo mana ni nsanzwe weretse abanyarwanda gusa n'umuri yakora gutu video ariko nyine atarajya kuri kamera kamera rero yagiyeho kamera nzima nubwo yani n'umundi yari kamera ya fake ariko yari kamera ifata amashusho ni yanjye hanyuma ubu mweretse abanyarwanda baramukunda ndumva umuntu wamamagaye bwa mbere ngo ashaka Nsabi ari Ndimbati niba mamagaye ati ndashaka Nsabi bagiye kumukoresha kuri cyane bakoraga nimba ari boro yitwaga na mama Sava bakoraga kuri cyane nimba ari umunyamasa yitwa Fine FM Fine Media y'umunyamusanze yego hanyuma arakora kuba ari kugenda nyine asa nkaho asubira inyuma muri ariko asubira inyuma ajya hehe ni imodoka ngiri gusubira inyuma ari gusubira inyuma gute mwebwe hari ikintu mwitiranya hari igihe umuntu abagiye muri projet ngubu ngewe nkora bya engineering nkakora comedy ejo ni njya muri engineering cyangwa se nka jya mu yindi mishinga ngo yarazimye ngo yarasubiye inyuma wivuga ko nasubiye inyuma agomba zangura kwinjiza ngara ubu ngubu bashobora kuba nabwo Nsabi ari kwinjiza amafaranga menshi kuruta yego none ko barimo kugenda bavuga ngo muri showbiz nk'ibintu ukora kandi uzi bigutunze no ngo nta mafaranga abamo ese koko nawe urabona nta mafaranga arimo showbiz nyine nta mafaranga abamo uri kumva none utunze nta mafaranga tutabivamo umva se showbiz nta mafaranga abamo kugeza igihe abantu bayikoreye bakubaka ama etage bakagura amamodoka bakagura n'amazu kandi bagasa neza icyo gihe showbiz nta mafaranga abamo nta kibazo nta mafaranga abamo yes bivuze ko Sabi ahugiye ku kandi kazi kandi kamugabura kuruta ibyo yakoraga ashobora kuba ahugiye muri ariko showbiz ntabwo ari kujya kuri kamera gusa njye nshobora gufata umuhanzi nka managinga nkiyicarira kuko maze kugira izina runaka nkagira nkira amafaranga nshobora gufata abakire nk'abamamariza ama business yabo cyangwa nkajya kubacururiza nkira amafaranga umuntu wa showbiz nta mafaranga arimo nakomeza bifate
kwe showbiz nta mafaranga arimo kugeza iyo nzabikora nkagura imodoka nkagura inzu nkagira gute nkasa neza nkaba mu nzu nziza nta mafaranga arimo nta kibazo showbiz nta mafaranga arimo yes Danizo muri iyi minsi muri sama muri uku kwa gatandatu n'ukwa karindwi ndumva ngo hari ibitaramo bigiye bitandukanye byanga byakunda nigeze kubona video yawe uri kugenda ubivugaho Musanze Bugesera Nyagatare kuri aba bahanzi dufite bakomeye bafite izina mu Rwanda n'ubuhe butumwa uri kubaha cyangwa uri kubibona gute nyine ku iterambere ryacu ry'umuziki mu Rwanda wagwani ejo ku munsi w'ejo 13 nibwo igitaramo cyitwa Summer Country Tour cya Bruce Melody kiri butangire Bruce Melody ni cya Bruce Melody ahubwo The Ben ni umutumirwa nkuko mu kwa mbere habaye cya The Ben Bruce Melody ari umutumirwa aka kanya ngo bashaka guca impaka baravuze ngo mu kwa mbere ngo bibiki ngo The Ben ngo yaranize ngo ibiki aka kanya ni uguca impaka ni uguca impaka kuri gisamagwe cyangwa uri 001 uri uherereye umuntu wese aho uherereye hagaragaza uri gisamagwe cyangwa 001 turaba turi Musanze ku munsi w'ejo abanyarwanda bakeneye kumenya aho uherereye turaba turi Musanze uraba igisamagwe ndaba mpari njyewe ndaba ndi ku mpande zose mba ndi ku mpande zose ninjye muntu njye nyine ufana Messi na Cristiano witwiba ndaba ndi kufana Messi na Cristiano witwiba ushatse ko bose umva The Ben ajyaho nkuri kubitashira umara kuyitangaza cyangwa umeze nka babandi urumva ngo bafana ngo ikipe yatsinze ni ukuvuga ngo njyewe ndaba ndi kubafana bose The Ben najyaga gukoma abantu urakuramo umupira ndakuramo umupira Melody najyaga gukoma abantu yes Danizo dusoza ikiganiro ntago ari amagambo menshi cyangwa ntago ari iby'ingenzi baba wabitanze urubyiruko akenshi na kenshi ubu ngubu ruri kwibanda ku bintu wenda byo kuvuga ngo reka dushore mu bintu by'ubuhanzi dushore amafaranga iki wowe urabona kubishora n'amafaranga cyangwa urabona ari ibintu bigenda ubundi reka ndamubwire ahantu hose wahashora ukabona amafaranga n'ahantu we bakubwira ko nta mafaranga abamo ababikubwira nuko bashobora kuba barashoyemo nabi aho bakubwira ko hari amafaranga n'ubundi nushoramo nabi azasha n'ahantu ho gushora n'ahatari aho gushora ahubwo washoye mute ngo nushora muri showbiz uzasha washoye mute uzanye amafaranga ugiye mu bintu ubishyizemo abantu batabizi niba ukeneye aba YouTuber bari successful ugomba gushaka abantu nkatwe nkanjye nakoresheje channel ebyiri igira 100 by'abasubscribers n'indi igira 300 by'abasubscribers mfite experience kuri YouTube ivuga ngo natekereza umushinga wa YouTube ukaraninga cyane niba utegereje business ukayimpa ugashyiramo ubwenge nanjye nkashyiramo ukazana amafaranga nkashyiramo ubwenge icyo kintu kiza aba successful ariko nujya gufata umuntu w'umuhinzi w'ibirayi ngo umujyanye kuri YouTube atazi strategy za YouTube agakora ibistrike bakamukopiratinga cyane bakayisiba itarana bamonetize hari umutipe nabandi ufite cyano subscribers 45 strike ebyiri abasabu 45 strike ebyiri biraktangaje nuko ufite imyaka 5 ngo bamaze kugufunga inshuro 3 umaze gukadirwa Burundi inshuro ebyiri bishatse ngo urubyiruko ruri kubyivangamo rutabisobanukiwe cyangwa se abakire bari kuza muri showbiz badafite amakuru gana abantu bafite amakuru nkatwe tukubyire showbiz bayikora gute yo kuri YouTube YouTube nago no mu TikTok cyangwa mu Instagram cyangwa mu Twitter cyangwa mu Facebook cyangwa ababloga bakora YouTuber man YouTuber urabisobanukiwe kuri YouTube nkingiza amafaranga kuri YouTube ifaranga rikaza ndireba rijyaho rite na content nakoze ndumwe no mu bantu bamamaza nkakundisha abakira abantu cyane Danizo ejo nimba ari umusibo cyangwa ejo bundi wigeze gusohora ka video nyine ngo kibigarasha ngo u Rwanda bashaka gusebya u Rwanda ndagira ngo utange amakuru cyangwa utangarize abo ngabo cyangwa ugire ukuntu wabivuga bitewe n'ukuntu wowe ujye ubibona muri showbiz urabona u Rwanda rukugenda rwirukanga mu iterambere nagira ngo nyine n'urubyiruko rwose dusoza kino kiganiro utanga ubutumwa ariko ako ka video bakomatinze ibintu bigiye bitandukanye bavuga ati se bino bintu bishoyemo bino bintu wowe urumva nta mungenge biguteye